twongeye kubaha ikaze muri The Survey. Ni JC nanone. Uyu munsi turareba hamwe igitabo cy'abacamanza cyangwa se Judges. Iki gitabo nicyo gikurikira igitabo cya Joshua. Ahanini muri iki gitabo turaza kubonamo uburyo Israeli yafailinze cyangwa se yatsinzwe, bagatsindwa n'abanzi bagasubira inyuma, ndetse bikajya naho baje kwimura Imana. Niba bageze igihe bavangamo izindi mana, batangira kuramya no gusenga izindi mana. Ibi byose hamwe rero bikubiye muri iki gitabo cy'abacamanza. Iki gitabo cy'abacamanza gitangira Joshua amaze gupfa. Wibuke bari bavuye mu butayu bambutse inyanja ya Yorodani, bageze mu gihugu Imana yabasezeranyije muri cyo Kanani, ariko Kanani yari ituwemo n'abandi bantu. Imana rero yababwiye ko bagomba kwigezayo abanyekanani, aribyo bita conquering, bagafata ubwo butaka. Impamvu Imana itashakaga ko babana n'abanyekanani nuko abanyekanani bataramyaga Imana y'Abisiraheli. Icya kabiri, bagiraga imihango yo gutamba abana, byo bita child sacrifice, baramya imana zabo. Niyo mpamvu bagombaga conquering cyangwa gufata ubutaka bwose bakavanamo abanyekanani. Ariko ibyo Abisiraheli ntibabikora, ahubwo hari imijyi n'imwe yari gituwe n'abanyekanani nubwo Abisiraheli babagamo. Bituma abanyekanani batangira guhuza culture cyangwa umuco no kwivanga n'Abisiraheli. Ibyo ari byo byaje kurindibura Israeli. Utatinze cyane usoma ibintu byinshi by'iki gice, ukigera mu gice cya kabiri uhita ubona uburyo Abisiraheli babaga muri sako cyangwa se babaga mu buzima bwisubiramo. Bakoraga ibyaha, bajya kuramya izindi mana z'abanyekanani, bigatuma abanyamahanga babatera bakabatsinda. Bamara gutsindwa n'urugamba babaye imbata z'abanyamahanga, bigatuma bihana cyangwa bicuza. Imana ikabahagurikiza umuntu uza kubatabara, yamara kubavana mu maboko y'abanzi, bakongera bakirara, bakongera bakadamarara, bagasubira muri bya bintu none kuramya za mana, bagatsindwa, bakicuza, hagaruka undi muntu mushya, bagatsinda, bakongera bakibagirwa, bigaguma ugasanga ni sako. Iyi sako ni nayo itwereka izina ry'iki gitabo, abacamanza cyangwa se Judges, aho Imana yahereyeho noneho ihagurutsa abantu specifically bitwa abacamanza, aribo babandi nababwiraga bajyaga Imana yahagurutsaga mu ibyo bihe babaga batsinzwe bakajya gutabara ubwoko bw'Abisiraheli. Aha niho tugiye kureba abacamanza uko babayeho ari batandatu mu Bisiraheli nicyo bakoze. Abacamanza batatu ba mbere aribo Othniel, Ehud hamwe na Deborah. Impamvu misemo kubakombininga cyangwa kubashyira hamwe nuko aba bacamanza ari n'ababafashije kurwana, bari abarwanyi cyane kandi bashedinze amaraso, bamenye amaraso y'abanzi ba Israeli. Wibuke ko babaga abanzi babateye bakabatsinda. Abandi bacamanza rero Imana yagiye bahagurutsa ngo bagiye kongera kubohora ubwoko bw'Abisiraheli. So mu gihe cyabo hagaragaye kumeneka amaraso kw'abanzi benshi muri iki gitabo. Rimwe na rimwe babita bloody judges, abo uko ari batatu. Abacamanza bakurikira nabo ni batatu, ariko ababo Bibiliya yahisemo kubavugaho igihe kirekire. Ariko ikintu batenze bavugaho cyane ni intege nkeya zabo n'inenge zabo. Umucamanza wa mbere muri abo batatu yitwaga Gedeon cyangwa se Gideon. Uwo mucamanza yari umugabo, mbere yuko aba umucamanza Imana imuhitamo, yari umugabo w'umunyantege nke, yari ari timide, agira ubwoba, mbese ari umugabo usanzwe. Ariko Imana yamutoranya kugira ngo abe umucamanza, arangije arwanirira Israeli, ajya kuboza Israeli. Icyo gitangaje Imana yamukoresheje nuko Imana yamuhaye abagabo 300 bonyine, ari abasirikare 300 batera full army cyangwa se ingabo zuzuye z'Abamidiyani, barabatsinda nuko abasha kurokora Abisiraheli. Ariko ikintu cyaje kuba kuri aba bagabo, nabagiye ko muri iki gitabo aba bacamanza batatu batindwaho kubera intege nke zabo. Uyu Gedeon n'abandi bamukurikira inyuma bagendaga bagaragaza intege nke. Uyu Gedeon yagiraga umujinya mwinshi cyane, agasubira inyuma akaza akica bene wabo b'Abisiraheli, abaziza ko batabafashije kurwana mu rugamba.
nuko nyuma mu gusoza kwe yaje kurema ikigirwamana, Abisiraheli birangira batangiye kukiramya. Wibuke yahiswemo n'Imana, turangwa n'Imana, ikoresha ibyo bitangaza, ariko yiherutse nyuma asubira muri bya bindi areba ikigirwamana, barangira bagisenga, barongera kandi basubira muri cya cyaha no muri kwa gutsinda. Umucamanza wa kabiri muri aba batatu ba nyuma yitwaga Yefta cyangwa se Jefta. Uyu mucamanza ni umugabo wiberaga mu misozi, umunyembaraga nawe. Imana yamukoresheje nawe mu kurokora Abisiraheli. Abakuru mu Bisiraheli bo mu miryango mu bwoko bw'Abisiraheli bajyaga kumwifashisha cyangwa kumutabazaho igihe babaga batewe ari mu misozi akamanuka, kuko yari yaratsinze abo bitaga ba Amoni, ari umurwanyi ukomeye cyane. Ariko nawe ibihe byari Abisiraheli kubera kubana n'abanyekanani cyane, barafashe imico. Uyu Jefta cyangwa Yefta yafataga Imana y'Abisiraheli nk'Imana zo muri Kanani, nk'izindi mana zose zisanzwe, kugeza aho byagezeho abwira Imana ati numfasha ngatsinda urugamba nzagutambira ikintu cya mbere nzabona. Ubwo batahaga rero ahura n'umwana we, atamba umwana we. Kandi wibuke nibyo bintu Imana yashakiraga ko Abisiraheli birukana abanyekanani kubera bya bintu byo gutamba abana. Ariko Israel imaze kuba corrupted, imaze gusubira inyuma, batakizera Imana, bagisigaye bagerageresha Imana ibitambo by'Imana zo muri Kanani. Uwo Yefta nawe aragira gutyo. Umucamanza wa nyuma cyangwa se umuntu wa nyuma Imana yahisemo kugira ngo abe umucamanza mu bwoko bw'Abisiraheli yitwaga Samson. Iyi nkuru ya Samson irazwi, ndibuka kera twajyaga tuyiga muri Sunday school. Uyu Samson atangira ubuzima bwe burimo promises nyinshi z'Imana, kuko iyo musomye mu gitabo Imana ibivuga ati mwana nimuzamwogoshe, nimuzamuha ibi, nimuzamuha ibi, ubona ubuzima bwe buri promising. Ariko we ntiyafataga Imana nk'Imana, ntabwo yahaga agaciro, yafataga nk'Imana zisanzwe ziciriritse z'abanyekanani. Uyu mugabo rero yari umunyembaraga, afite n'impano n'imbaraga yahawe n'Imana ziva mu misatsi ye, ariko nyuma aza kurangira nabi. Umugabo Samson yari afite ibintu bitatu: yari umusambanyi, ari umuntu uri arrogant, umuntu ufite ubwibone w'umwiyemezi. Ikindi yari violent, yari umuntu umunyamahane w'umunyentambara ukora ibintu violent atabanje gutekereza, w'umuhubutsi. Ibi byose n'ibyo yakoze, yarwanye intambara nyinshi, atsinda Abafilisitiya ku rwego Abafilisitiya bigeze batsindwaho muri Bibiliya. Ariko ibi byose ngo yabikoreraga himself, yabikoreraga we ubwe, ntiyabikoreraga Imana. Bibuke Imana nta gaciro yihaga, so bituma no kurangira kwe, nubwo yatsinze iriya ntambara, ubwo baramuvanyemo amaso, ariko yabikoreye pride cyangwa se ubwibone, yakwa kuba arrogant. Ibi byose byerekana uburyo Imana yahitagamo abacamanza ibatiyemo good purpose. Kuko Imana wakibaza uyu munsi kuki Imana yakoresheje aba bantu bakoze decision mbi b'abanyabyaha, kuki Imana yahisemo abo bantu. Imana ikintu yabaga ikurikiye ni ugukiza ubwoko bwa Israel, ni ugutabara ubwoko bwa Israel. Nubwo yabikoresheje abantu nyuma baje gukora decisions cyangwa baje gukora amahitamo adafite aho ahuriye n'umugambi w'Imana, bakaza kurangira nabi, ariko Imana yabaga ifite purpose yo kurokora ubwoko bwa Israel. So iki gitabo cy'abacamanza, ibice bya nyuma birimo inkuru ziteye ubwoba, disturbing kabisa, zirimo impfu nyinshi, zirimo sexual abuse, zirimo ibintu byinshi bibi cyane. Bibiliya iravuga ngo Abisiraheli kubera ko nta mwami bari bafite, ngo bari bageze n'ukuntu bari mu Imana, bari bageze ku rwego buri wese ngo akora ibyo abona bikwiriye mu maso ye. Ni ukuvuga ngo umucamanza w'umuntu yari uwo muntu ku giti cye, umuntu ushyiraho ko icyo ari kibi yari uwo muntu uri kugikora. So byari biri violent. Ibitabo bya nyuma bisoza bivuga ko Abisiraheli basubiye inyuma, bituma na Israel ubwawo igira civil, igira intambara hagati ya bwa bwoko bw'Abisiraheli. Bwa bwoko bwavuye muri Egiputa, bwa bwoko bwambutse inyanja itukura bukajya mu butayu, bukambuka Yorodani, bukajya mu gihugu cy'isezerano, ariko birangira babaye violent, bimuye Imana. Kubera kwimura Imana kwa Israel byatumye ibintu byose
byose bihinduka bibi. Wakibaza ngo Israel yongeye kubahita, yongeye kugira ubuzima bubi. Kurikira Desave y'ubutaha ubashe kumenya uko Imana kandi yongeye kugarura Israel. Turabashimye cyane ko mwe mwabanye natwe, kandi ni buri mushyashya again and again ukore subscribe, sharing ku nshuti yawe, commenting hasi niba ufite igitekerezo cyangwa ari nicyo wungutse. Nibwo buryo tubasha kumenya ko ibyo dukora byabagezeho. Imana ibahe umugisha. Yari JC.